ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza kugomeza kugubwa neza ndetse ukomeza kuryoherwa n'ibiganiro Kigali News yaguteguriye aho kura aka kanya tugiye kukugezaho amakuru y'ibibereye mu mujyi wa Kigali ni inkuru y'incamugongo aho abantu bagera kuri 12 bose bahuye n'ibintu umuntu yakwita ko ari ibintu bidasanzwe aho inzu ibahiriyeho wakwibaza ngo bigenze gute reka tuze tugusobanurira ndetse tuzukuvira imuzi n'imuzingo ibyaya makuru ariko kandi niba utarakora subscribe wadutera inkunga ureba munsi iki kiganiro maze wamara gukora subscribe ugakanda kukazogera kari uze maze icyo gihe uzaba ushimangiye yuko iteka ryose ari we muntu uzajya ubona ibiganiro tudahwema kugutegurira ndetse no kugezaho 5/5. Reka tuze tugusobanurire iby'aya makuru ndetse no aho bibereye nuko bigenze kugira ngo iyi ncamugongo yumvikane mu gihugu cy'u Rwanda. Ndagushimiye cyane kandi ko wafashe umwanya ugakanda kuri iki kiganiro nukomeze uryoherwe n'ibyo tudahwema kugutegurira 5/5. Reka tugaruke gatoya. Nongeye kugwa ikaze mu makuru ya Kigali News nk'ibisanzwe uyu ni wo muyoboro wonyine wasangaho amakuru yizewe kandi ukayabona agisohoka azirana n'ibihuha. Inyarugenge mu mujyi wa Kigali habaye inkuru y'incamugongo. Ni ibintu bidasanzwe n'agahinda gakomeye aho inzu yabagamo abantu bagera kuri 12 ifashwe n'inkongi y'umuriro maze ibyari birimo byose bigakongoka. Iyi nzu ituyemo umuryango w'abantu 12 mu murenge wa Gitega akagari ka Kabahizi mu mudugudu w'Umucyo yafashwe n'inkongi y'umuriro irakongoka ibyarimo byose birashya birashira ariko kubw'amahirwe nyagasani aca inkoni zamba na muntu numwe wigeze uburira ubuzima muri iyi mpanuka. Mu masaha ya saa yine zo kumanywa kuri uyu wa 13 Gicurasi nibwo inzu yakodeshwaga na Munyengabe Inyasi yatangiye gufatwa n'inkongi y'umuriro idasanzwe. Uyu mugabo ngo yararyamye mu cyumba baza kumuhuruza bamubwira yuko icyumba cyo mu ruhande rwo hepfo kiri gushya bagerageza kuzimya umuriro ariko umuriro uranga ubarusha imbaraga ndetse uko bagerageza kuzimya umuriro urushaho kwiyongera no kuba mwinshi cyane. Munyengabe yabwiye itangazamakuru ko nta muntu n'umwe wakomerekeye muri iyi nkongi y'umuriro ndetse ibintu ashimira Imana akanayihimbaza cyane ariko kandi akongeraho ko ibikoresho byo mu nzu n'ibindi bintu bacuruzaga birimo ibikoresho by'ikoranabuhanga ngo byahiriye muri iyi nzu byose bigakongoka. Mu magambo ye ndetse n'ikiniga yagize ati nta muntu n'umwe wakomeretse uretse ko njyewe nari ndyamye ariko kandi nagize n'ikibazo ndi gusohoka nakandagiye ikintu kiranyica mu kirenge. Twabaga muri iyi nzu turi abantu 12 ibyangiritse ni ibikoresho byo mu rugo byose ariko hari ahantu nacururizaga hari hari ibintu nari naravanyeyo kuko nari ndimo mpakora amasuku nari narabizanye hano mu rugo ngira ngo mbanze ndangize ibirimo nari ndimo yo gukora amasuku aho nacururizaga. Ibi byose byari bifite agaciro kari hagati ya miliyoni 2 ndetse na miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda ariko kuri ubu byose byamaze gukongoka ku buryo nta nakamwe naramuye. Uyu mugabo avuga ko muri iyi nzu batatekeragamo ndetse ahamya yuko nta na gaze yari irimo cyangwa se baterekagamo. Kuba atatekeragamo ndetse akaba nta na gaze yari irimo nibyo bituma akeka yuko uyu muriro waba watewe na n'umuriro w'amashanyarazi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega Mugambira Etienne nawe yabwiye itangazamakuru yuko bikekwa ko iyi nkongi yatewe na peteroli abana bamennye mu nzu hanyuma barasiraho umwambi umuriro watse bagerageza kuzimya bikanga ndetse bikageza nubwo ibikoresho by'ikoranabuhanga bya biri muri inzu ari byinshi kandi bibitse umuriro byari biri muri iyi nzu byaje gutabitiza umurindi iyi nkongi y'umuriro maze ikarushaho gusakara no gusakuma byinshi karangira ahangijwe byinshi. Uyu muyobozi kandi yakomeje avuga ko uretse matera imwe uyu muryango wabashije kuvana muri iyi nzu ibindi byose ngo byayihiriyemo ndetse bikaba ari ibintu byababaje abantu benshi babibonye.
ubuyobozi bukaba bugiye kubashakira aho kuba babaye ndetse bukabacumbikira mu gihe cy'icyumweru kimwe kugira ngo babone uko bongera kwikodeshereza ahandi hantu ho kuba. Yavuze yuko aha hantu inzu yahiye hasanzwe hatuwe n'akajagari, gusa ngo muri gahunda yo kunoza imiturire nyir'inzu yari yaramaze kubarirwa ku buryo azishyurwa umutungo we maze akimurwa muri babantu bagiye kwimurwa n'umujyi wa Kigali. Mu gihe iyi nzu yashyaga, ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi ryahise riza kuzimya uyu muriro. Gitifu Mugambira asaba abaturage kwirinda gushyira hafi y'abana ibintu bishobora guteza inkongi y'umuriro cyangwa ibikoresho bikoreshwa n'amashanyarazi bishobora guteza inkongi y'umuriro, ndetse ababibashije bagashyira ingufu mu gutunga ndetse no gushyira kure ibikoresho bizira inkongi y'umuriro cyangwa se bizwi nka kizimyamwoto. Ni ukuvuga ngo ababibashije bakaba babasha kuzitunga mu rugo kugira ngo mu gihe habaye ikibazo nk'iki bakaba bahita bahangana nacyo umuriro utari waba mwinshi kugira ngo ubarushe imbaraga. Muri uyu murenge wa Gitega kandi biteganyijwe ko hagiye kubakwa inzu zizatuzwamo imiryango izimurwa mu kajagari mu rugendo rwo gutuza neza abantu ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga. Ni kenshi hagiye humvikana gushya cyangwa se impanuka zitandukanye akenshi zituruka ku makosa aba ataturutse ku bantu, ariko aba baturage bahuye n'izi nsanganya bakavuga yuko ari inkuru y'incamugongo yabagezeho, ndetse hatibazwa ukuntu aba bantu 12 bagiye gushakirwa ibintu cyangwa se batabishakirwa bakongera bakishakira ibintu bari batunze bundi bushya. Ibintu bamwe bafata nk'aho ari ikigeragezo ndetse bakagifata yuko ari Satani wagenze n'amaguru akagera muri kano gace. Iyi nzu yahiye kandi yari iherereye mu gace gatsanzwe gatuwemo n'akajagari. Nk'uko twabikubwiye haruguru, ni hamwe muhabariwe ndetse abahatuye basanzwe bafite amazu ngo bakaba baramaze gushyirwa kuri gahunda y'abazahita bimurwa ku ikubitiro ubwo umujyi wa Kigali uzaba ugiye gutuza abantu ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga. Ibi byo gutuza abantu ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga bije nyuma yuko ibiza bihitanye abantu basaga 130 bose mu ntara y'Uburengerazuba ndetse n'Amajyaruguru mu minsi y'intangiriro z'uku kwezi kwa Gicurasi. Usibye ibi kandi ni kenshi hagiye hagaragara bene nk'izi nkuru z'incamugongo ariko zigatera zidateguje ndetse zikangiriza abantu batuye mu bice bitandukanye. Ndetse ubuyobozi ntibuhwema gukangurira abaturage ko mu gihe babonye ibi bibaye bashobora kwifashisha za kizimyamwoto ntoya, ari nako babakangurira kuzitunga mu ngo, kuko mu gihe nk'iki habayeho umuriro aka kizimyamwoto gahita kagutabara mbere yuko umuriro uba mwinshi cyangwa se mbere yuko umuriro urusha imbaraga abantu, ndetse no mu gihe uba utegereje yuko abapolisi bahagera kugira ngo batabare bifashishije imodoka zabugenewe mu kuzimya umuriro. Nakwibwira yuko turi kwihanganisha aba bagize ibi bibazo. Nawe ubaye udusuye ari ubwa mbere wareba munsi iki kiganiro ugakora subscribe ukabushimange ko iteka ryose uzahorana natwe, kandi turagushimiye cyane kuba wafashe umwanya ukabana natwe. Fatanya natwe kwihanganisha aba bagize ibi byago, ariko kandi tuze kubonana mu bindi biganiro bikurikiyeho. Tugushimiye cyane umusanzu wawe udahwema kutugaragariza, tukwifuriza amahoro no guhirwa mu byo ukora byose. Nimugire ibihe byiza, turabakunda cyane.